Bidose. Sawa. Ah, umeze neza. Nta kibazo. Nanjye rero ni uri uwo muri iyi zone mu kahe kagari? Mu kahe Kano kagari? Ka hano tu. Kitwa Nyiragongo. Nyiragongo. Naho nari ndi gushaka ahubwo mfasha ni abaturage ba hano, mumfashije gatoya ndebe Nuko gatoya. Ndazi kwandika. Nyine ntabwo ndi kukubwira ngo nyandikire, mfasha gusa, mfasha. Wowe fata, hari gahunda ndimo z'ibijanye no gutanga Twagira ngo uri amatelefone. umuswa wambaye icyo Oya. Tanga Nyine amatelefone. Izi zo ni imyenda z'akazi. Tanga amatelefone. Ni muri gahunda yo gutanga amatelefone ya make make. Urakoze kuko mbonye umuturage w'akagari nari njaka. Ni nje byose mbana zose ni nje zizaga. Ndari ubuntu, ahubwo turi kuzitanga ku bantu bafite amafaranga 10,000 nyuma yaho nyine. Muno harimo abakire, muri aho hirya harimo Oya. abakire. Nawe nta kibazo, birakureba kuri buri muturage Kandi tukamuhereza reka nta telefone. mafaranga asigaye nje nk'uko mbonaga. Nyine amafaranga ntabwo turi guca menshi, urabona ngiyi touch, urugero. Kangufashe. Iyi ngiyi urabona ko turi kuyitangira ibihumbi, urabona ko ni nshasha. Turi kuyitangira 100,000, ariko kajya wishura icumi icumi rya buri kwezi. Ubwo guca wamba avanze y'icumi cye nkagenda Wongera nkakwandikira. 90. Ngakwandikira ukajya ugenda wishura make make. Niko gahunda ziri kugenda. 10. Ahubwo uri tayari Iyo ko ndi gahunda gukomeza rero. mu bandi baturage. Iyo gahunda nari nyifite yo kwirangira kuyifata, ariko ndacyari gushaka amafaranga, ntabwo ari guzura, ndacyari gutuzuzanya. Ubu si wari ufite nkangahe? Buno Wari ufite ni make. nkangahe? Ni make. Nyine ni 5,000 nkangahe? zo mfite. 5 gusa? 5 nabyo nta kibazo, waba ubimbaye. Ugize ngo Kwandikira ngaguha akajeto, ayandi ukazayarenzaho. Wamara nimero ngazakoherereza. Biremewe kabisa. Ibyo byo ni ibintu byoroshe. Telefone mbonye pe. Oya, ntago nyiguhaye, ntago ugiye kwijana. Njyewe ngiye kukwandikira, njyewe ni ukuvuga ngo ikintu ndakora ni ukukwandikira. Munsi na telefone imaze. Iyi yo ni urugero ndi gutangira. Turayimba. Ubwo oya, ntago nayiguhereza. Nyine wowe umva, wewe ngiye kukwandikira. Ntuzi ngenda guhereza amafaranga ntumbe telefone. Nyine byumve, ni ngo njyewe ndi muri gahunda, ndi umuyobozi kandi ni Ufite umuyobozi. n'amatelefone. Mfite n'amatelefone, mfite n'amadokima. Uri kubona ko aba bose ni urutonde rw'abatanze amafaranga, urumva? Ndi gutanga akajeto bakaje kuzifatira aha hepfo mu mujyi aha. Ahubwo se wareka ngazagashaka. Kandi ufite 5. Oya, 5 byo nta kibazo, turabikorera 5. Ubwo witwa? Witwa Hano Pacifique Mbangirasha. Mbangirasha. Ahubwo Mbangirasha atanze 5. Ugiye kuhagera babwire yuko oherejwe na wa mukuru. None se ubwo none ikintu nshobora cyane gusa. Kano karemewe, kano barahita bayibiguhereza. Zana amafaranga wowe abanza yazane. None se we nsobanura neza. None ndagenda ntibambwiye ngo nimero yawe se? Nimero yanje kanze nyandikeho. Yandikeho. Nimero yanje. Siko nari ndagagura umuti. Banza ugazane, banza ugazane. Ndagagura umuti. Banza ugazane. None se mu kibero byanje byapfuye ko nari ndagura umuti? Oya, iby'ibirayi n'iterambere bihuriye. Wowe uraje urareba abakinyi bose, uraje urareba filime za yamamare, urebe ni umukomedi usigaye uharaye muri iyi minsi kabisa, ari gukora ibintu. Uraje urareba ba Mitutu, uraje urareba ba Murokore, ba Yakurinze, abantu benshi baharaye ukajya. Hari umutipe witwa Patrick nyanditse umuceri. None nje ngizaga amafaranga ngo nyamujanire. Patrick waba unamuretse. Yanyica. Uriya we ntabwo bigoye, uzanayamuha n'ubundi asiga afite MoMo Pay, uzayamuhereza kuri MoMo Pay. Hamwe namwe muramuzi, muramunakoranaga. Iyi turakoranaga. Patrick umbwiye iryo zina numva ndi Buriya uyimbaye ngiye kwifatana za ayo makuru MoMo Pay ndibanga tese. Nta kibazo, uzayamwohereza kuri MoMo Pay. Kandi urabizi ibyo byo bya butike abafite n'ibindi bishasha. Iyo ni nimero yawe, naho uzagira. Aho naho. Agiye ntabwo wayimba. Iyi ndago nayiguhereza, iyi none iyi ndi. Nose ngabonye ngaguzuza ntabwo wayimba. 100,000. Uzayifatira hariya, nta kibazo, mu mugi hagati. Sawa rero. Sawa. Ubwo turi kumwe, ubwire n'abandi, genda ufate telefone. Kanjeyo. Bo telefone mbonye pe. 5,000 ukajana wowe. Sawa nayibonye. Muraho mugabo? Komera cyane. Umeze ute? Sawa. None se? Hari gahunda turimo, ndi kubona wari ukinze. Ubu nari ngiye kureba abakinnyi banje b'umupira, ubwo nari ngiye kubyorganiza ngahita mbabwira bakaja gukina n'iyindi kipe. Uri uwo muri uyu mudugudu? Nduye hano tu. Ajya uyu mudugudu ni uwuhe? Uno mudugudu bagwita Nyiragongo. Nyiragongo. Akagari ko bambwiye ngo niko kitwa. Byose ni bimwe ni ngaho. Byaritiranwe mbese n'ibyabazina. None rero tudatinze. Nandi muri gahunda yo gutanga amatelefone, turi gutanga amatelefone. Nje ngora muri iyo company. Aya ngaya se. Ubwo tugiye kugimba. Oya, numva ngo ndago ngiye guhita nyiguha ahubwo hari ibiri gusabwa. Nibiki? Turi gusabwa 10,000. Ngaguha akajeto ukaje kuyifata igisenyi. Tumize kuri telefone. Ndagarize inyungu numva ngo 10 rwitanga bwa mbere. Aya nuko ugenda uyatanga buhoro buhoro. 10 naje kurishaka nanje telefone wahita uyimbe. None se nyine ahubwo weho reba gerageza ajya witwa nitwa Maboko. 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 Uri tayari se kuba telefone wayifata cyangwa? Telefone ndi hano guca ngiye guhita nyijana neza neza. Ngaho none amafaranga urayafite nyine? Amafaranga? Amafaranga hano nari mfite makeya. Ufite angahe? Ariko hano mfite 7,000. Aha, 7. 7 rero ugiye kuyazana hanyuma numara kuyamba ikirakurikiraho ndakwandikira kano kaje turabona witwa Maboko. Ubwo baye nimero ya 2 kuko uwundi we namwandikiye yagiye kuyifata. Ubwo ugiye kugenda hari igisenyi mu mugi. None si bagoreza telefone ahubwo azana amafaranga. None kabandi kabandi bagendaga bakazifatira iyo ngiyo mukamura kumunga. Ubu byoroshe niyo mpamvu twabonye abaturage bose tugomba kubibagezaho. Guca ni ukuvuga mbese ngo twateye imbere. Ahubwo bikura mwateye imbere abaturage bose turi kuzibagezaho. Bikura kabisa. Ubundi urugero ndi kuberekera kuri iyi urukona kandi njashe. Uri gufata ngiyi ukazisha 100,000 ariko ni buri kwezi 10 10. Ubwo bitatu biraba bisigaye kuko bari kwishura 10 uzabitanga yo ndakibazo. Ambako kajeto ubwo kano kajeto ko nahita ngabahereza. Bagwereze telefone nako kanya kabisa. Zara amafaranga ahubwo wati. Amafaranga yo ndayafite ubundi dore ni 7,000. 7. Aha, akira. Ubwo guca ndahita mbahereza nako kanya. Sawa ubwo kandi reba abakinyi banje. Reba abo bakinyi. Nta kibazo. Turi kumwe. Ndaribi. Turi kumwe reba abo bakinyi. Sawa sawa. Allo. Ni kucyicaro kuri make ya make. Niho mwageze. None ko nari hari umukozi w'abandi mwahereje mu gitondo. Umukozi? Iwa undi ukuza gutanga utujeto mukamuha amafaranga ngo mukajya gufata telefone ku cyicaro. Oya. Numva bindunguye kabisa. Kandi rero umukozi hanyuma ni make make ari kugendana n'izindi telefone ariko zerekana. Tega amatwi. Ni ukuvuga ko iyo ukeneye telefone ya make make uratugana aha ngaha ku cyicaro cyacu. Ndetse ushobora no kubaza abantu mwegeranye mu mudugudu wanyu bagusobanurira benshi bagiye bazifata. None sinabwo ari mwe mwamwohereje? Oya, nibyo nagusobanuraga nyine. Twe nta muntu twohereje. Gusa iyo tukeneye kugira ngo tugire ibyo tumenyekanisha tubitangaho amatangazo kuri radiyo bicaho, ku mateleviziyo hose tubicishaho, abantu bakaza batugana, hari ibyo ibisabwa kugira ngo bikore. Gusa rero niba hari uwaje aho ngaho mwamuhamagara inzego z'umutekano zikamufata. Murakoze kuduhamagara kandi. Ari mu mudugudu wacu tumukurikirane noneho hakiri kare. Sawa rwose mugire vuba. Ni bitanu byo namuhana hamwe nimwe mumfasha kubikurikirana. Undebere ndakubwira ngo uri gihera we sana mbere za telefone. Dutabare. Oya, mfasha dukurikira urimo rimwe cyari mwe mudugudu. Oya. Amufata. Reka ngugire inama mwana ibyo tunabiveho. Ko muri minsi hari agahungu mbonye amaze iminsi ndi kubona kari kuja kari kubanura hano. Urashishoza wa mwana utazasanga bagudwitse ntana. Hayi gutwika ugasanga. Madamu muri iki gihe ni ukumenya ubwenge. Muraho. Muraho. Muraho muse. Urahe muhu. Komera muko. Natwe rero turi abayobozi turi gukora mu bijanye n'amatelefone. Hano hepfo mu mujyi kabisa. Amazina ganyu. Amazina gacu nje nitwa Yamamare ndi gukora muri gahunda bijanye n'amatelefone. Nta kibazo kabisa. Nange nitwa Muzera Kurinze. Uyu mukobwa waje yitwa Ngabi. Yewe ndi kubona nakiri mutoya. Uraho Ngabi? Ndi kubona nakiri mutoto kabisa, umusaza yakureze neza ari biri kugaragara. None rero tudatinze tuja kona kukubagana. Tudatinze hari uburyo turi kwandika umuntu twamara kumwandika neza tukamuhereza akajeto wenda uyu we arahita byumva kuko ari urubyiruko. Turi muri gahunda yo gutanga amatelefone na muze arabibona. Urabona urugero ngiyi uriyi yino bari kwitangira 10,000 bwa mbere ariko ukazagenda wishura yandi. Wape wikoraho cyane. Nagize ngo ni y'ubuntu. Ntabwo ari iy'ubuntu. Bari gutanga 10. Ugize ngo 10,000 ubundi ibintu bikagenda neza, telefone ukayibona. 10 ukabona telefone ukaja wishura 10 ku kwezi. Ahubwo se witwa nde? Kano kagari nakiriwemo. Abantu benshi bazibonye, ni benshi nazihaye, abandi nabaye amanimero ngo baje gushaka amatelefone. Witwa Ngabire. Witwa Ngabire. Ngabire muzehe si ufite amafaranga ariko? Shaka ngahe? Ni 10,000 gusa. Nitwa mfite make. Ufite nkangahe? Ubundi nazo ni za make. Ufite nkangahe? 5 byonyine. 5. 5,000. Ariko Ngabire ino bintu wari usanzwe ubizi? Oya nari nsanzwe mbizi, ahubwo nanjye nari ngize ngo nzajyeyo. Njye gufata iyo telefone kuko nari narabyumvise. Birumvikana. Okay, noneho rero tudatinze ubaye nimero ya 4 mu bantu bose bagiye bagenda kuzifata. Abantu 4 bamaze kwandikirwa bari guhabwa akajeto. Witwa Ngabire. Ibyo 5 burabibikura nzoze. Ariko urashiraho na nimero zawe. Zose byose ndi kubyandikaho, bijya umugize ikibazo mwahamagara kuri yamamare ibintu bikagenda neza. Amafaranga ndi nta kibazo. Ariko ngereyo nyibona. Telefone urayibona hariya mu mujyano hepfo gatoya. Muzehe wewe sinda amafaranga wawe ufite ngo turebe ukuntu twagira. Nzabandi kuhamagara kuyo bazazagiye. Nanjye nugaruka nzayifata. Naho ubundi rero kambe ngiye nta kibazo. Ugiye nanjye tuzasubira nta kibazo amatelefone. Uyu waraje uratumamba ujya kuduha telefone muri make uri igisambo twagaze ku cyiciro baratubwira ngo none se telefone ntago mwazi Kino ni igisambo. Uyu ni umumamyi yaje iwacu mu mudugudu wacu adusaba amafaranga, utuma amafaranga gafite telefone ngo bino ngo muri make utuma amafaranga kadutuje byaba mu 5,000. Nawe yakumamye. We niki ni igisambo. Undorere. Mu mudugudu nta muntu atamamye. Nta muntu atamamye. Reba amafaranga yacu. Nyine mwandabara ariko polisi iri hafi. Hari ibintu kureba. Gukemura bino byose. Ahubwo umuntu yamujyana kuri polisi kugira ngo Imana ibi ndi kubona hari waje ntabwo kubimenya. Nese namwe yaba mamyera. Ibyo ushaka gusobanura ni njyewe ndi kukubwira. Vuga utuje mbese. 5,000 ni menshi. Yaraje mu mudugudu gwacu. Duhura njya kwishura Patrick yaranyindutse umuceri. None ndangije uyu arambwira ngo gutanga telefone zo muri make. Ngo nyine hari amatelefone wenda wabyumva. Muze nyine muze reka ndamusobanurira. Watangaga ukajurishira make. None ariko mubasanga ku cicaro. Narabahamagaye maze kuhamagara barambwira ngo uwo muntu wari umushaka. Muze reka ndamusobanurire nyine buretse. Muzerata ndashaka kwambura uri umukobwa waje akaba mukobwa. Buretse mwumve nata muzehe muze nisobanura urabona nyine njyewe ndi umunduza w'umuyobozi koraga mu nduza uretse urabona uyu nako uyu nguyu ugize ngo nako uyu nguyu ari uburyo nyine uyu ki ndagushawura nyine buretse mureke tumujana kuri polisi. Oya buretse uyu